Ya, ubureno neho icyo maze gukora niki? Na pimye nyine uburebure bwa foil ikenewe, hanyuma nyishyiraho ndakata nshyiramo imyenge. Maze kurangiza icyo nakoze niki rero, nuko ngiye gukata n'urundi ruhande hariya hirya, izo ebyiri hanyuma mbigire nk'uko nabigenje hano imbere. Uko biza kumera ni ugukata nyine imyenge kugira ngo za bana zize kwinjiramo. Umva bana zize kwinjiramo, hanyuma icyo nza gukurikizaho ni iki, ni ukundogera mpime n'iriya yo ku rundi ruhande. Hanyuma ikiza kugira maze kuzipima no kuzikata, ndaza nzishyireho ndebe neza, murabona ko zikwiriyeho neza. Hanyuma hariya ndakagobeka agobeka, murabona ko gize. Hanyuma ikintu ngomba kugira, ngomba kureba ino myenge aho za frame ziya, za frame zicara amasafuriya zijya. None icyo ngiye gukurikizaho gushyiraho iki, gushyiraho za frame. In fact ndahera kuri za bana kugira ngo bana zijyemo neza. Ndahera kuri bana nini, bana nini ifite icyo bita rocketing pin, ijya mbese ikwereka igufasha kugira ngo ijye muri position nziza nyayo. Icyo ukora ni iki rero, urashakisha ubundi wakagombye ku iyigiyemo, hanyuma ugashaka iyi ngiyi nayo ifite akantu ka nuza ka groove kariho hariya, noneho kakwereka pozisiyo ugomba kuyishyiramo. Iyi ngiyi ni iyo hariya hirya, ni ntoya, igomba kujya mu mwanya wayo. Niyo iyi ngiyi, hanyuma iyi ngiyi nyizane nayo. Hanyuma bana ya kabiri irajyamo, gushaka rocketing pin, noneho ukayishyiramo. Here we go. Hanyuma iyi ngiyi ukayishyiramo hariya, ni iyi ngiyi kuko hano ni size yayo. Hanyuma kava ya bana ya kabiri ni iyi, nayo ikajyamo, igomba kujyamo. Ni ibintu byo kwitondera nyine kugira ngo uyishyiremo neza, kubera ko urakoresha neza akaboko kamwe. Kabigiyemo, hanyuma ukazana bana zisigaye kuko zirangana, ushatse wazivanga nta kibazo gihari. Tukora n'iki, ishyiramo ugashakisha pozisiyo yayo ngiyo, hanyuma indi nayo nuko imeze nk'umwirongi, hanyuma nayo ukayishyiramo hariya, noneho ugashyiraho kamba yayo. Igikurikiraho rero ngiye gukora, ngiye gushyiraho za ya mafureme aho amasafuriya yicara, zifite utudutwi dutoya tugenda tukicara, utuguru tugenda tukicara mu myenge hariya kugira ngo zitanyerera, nazo ukamekinga cyangwa ko ziri muri pozisiyo nyayo. Hanyuma n'indi nayo ya kabiri ukayishyiraho muri pozisiyo, noneho ubu ngubu sitove yanjye ikaba irarangiye, aluminiyumu nyishyizemo, ibintu byose ni secure. Hanyuma ikintu ngomba gukora hano, kuko hari ubuhumekero, hari imyenge ituma ubushyuhe busohoka hanze mu ifuru hasi, ubwo nawe ukayifungura ubundi ukabireba neza, ukabitunganya neza. Bivuga ngo rero iyo utetse bikabiramo nta kibazo, icyo ukora n'icyo ufata agatambaro ugahanagura, ubundi igihe cyagera bimaze kwandura cyane ugaterura ugakuraho ibindi byose, noneho yapfuye ukayijugunya. Ni ibyo rero numva nababwira. Ikindi
Eu mă zic cu hambura, izi zabana, nazo, nini, amin, izi, e, zabana, zingi, izi, nu, kuvuga ko ugomba nazo kuzireba ukazisukura kuko hari igihe nazo zibirira ibintu ugasanga zarahomye nazo urazoza neza ukazanika zikuma kuko ni ibyuma bisanzwe urumva hanyuma iyo bimaze kuma ukanareba niba bitarasadutse cyangwa bitarafungutse iyo ubonye bimeze neza umaze gusukura kuko urumva irimo koze gusukura ishigane nabwo unabona uburyo bwo gusuzuma neza niba nta kintu cyangiritse so ukabisubizamo nabyo bikeye bimeze neza kuko nyine nabyo mu gihe cyo gukora iyo entretien ya buri kwezi cyangwa igihe cyose mu gihe cyose bibaye ngombwa ko ugomba gusukura ishiga ni ukuvuga ko ibyo byose ugomba kubyitaho ikindi gihari ni ukwirinda ukwirinda kugira guteka ibintu bituma ishiga rigira cyane nk'amafiriti burya akunda kwanduza amashyiga kubera ko amavuta aba ataruka ubundi bajya inama y'uko wateka mu isafuriya nini kugira ngo bikurinde amavuta gushibuka abandi bateka amafiriti mu ipanu cyangwa ibintu byuzuye amavuta usanga akenshi amashyiga yandura icyo gihe rero hari uburyo bundi baguhaho inama y'uko wateka ibiryo kandi utandushe intuza kuko tekinoloji isigaye yarateye imbere hari za friteuse hari ibiki ibyo bintu byose bituma ishyiga ritandura cyangwa se niba utetse ibishyimbo ugateka ibishyimbo mu isafuriya nini ku buryo bitakubirana urumva bitakubirana ngo bimeneke cyangwa se urangare uhugire mu bindi usange wenda ibintu byamaze kumenekamo hano ku ishyiga kuko biragora kurisukura ubwo rero numva ari icyo nabasangiza ikindi navuga ni uko ishyiga ukuntu rikoze rya gaze rifite ibyo bita nopu izi ngizi nizo zikontorora za elementi aha ngaha ari mu ifuru urabona hari elema yo hasi hari elema yo hejuru hanyuma iyi ngiyi inogu nyine ni kontorora elema zo mu ifuru iyi ngiyi nyine ayikoresha arimo gukora mu ifuru aha ngaha ubundi noneho iziko ari enye mfite za bana enye banazi enye bana enye hanyuma hari iyi ngiyi ikontorora iriya yo hakurya hari iyi ngiyi niyo icana iyi hari iyi ngiyi niyo icana aka gatoya hanyuma iya nyuma niyo icana iriya hirya umuntu akitonda ku buryo utaza kwibeshya ugacana itariyo kuko ushobora kwibeshya ugasanga gaze irimo irava kubera ko wenda wafunguye itariyo ikindi icupa umuntu agomba kureba niba naryo rimeze neza ibintu byose bicometse neza niba nta hantu gaze iva ntaki itegeko rihari ryerekeranye n'umutekano w'ishyiga rya gaze ni uko mbere yo guteka ugomba gufungura gaze fungura hano mu robine yayo hanyuma ugakora ibyo ukora ugateka iyo urangije umaze kuzimya ahangaha kuko ikikwereka ko wajimije nuko aka kadomo k'umutuku karingana n'akadomo k'umweru gutyo zose zikaba ziringaniye ntihagire imwe iba yibereye muri position uyayo kuko nk'uyu imeze gutyo ibifunguye so ugomba kubyirinda mu gihe umaze guteka zose ugomba kuverifya ko zimeze neza zifunze ziri mu murongo noneho byongeye ibirenze ibyo ukibuka no gufunga ku icupa ibyo bintu abantu benshi bajya babyibagirwa ukibaza ko wenda niba wafunze kuri stove kunuza ku ishyiga bihagije hoya ntabwo bihagije kubera ko hari nk'igihe umwana ashobora kukwibeta ugasanga araje akinishije hano kandi mu gihe icupa rikinguye akazuzuzwa abana bakunda gukina n'ibintu kakwibeta araza agafungura hano ubundi wenda akibagirwa akagenda waza gushiduka ugasanga gaze yinjiye mu nzu mwaba mwaba yayifunguye mbere y'uko mujya kuryama ikaba yabica ubwo rero ikintu gihari ni iki ni uko ibintu nibyo kwitonderwa ugomba gufungura icupa ukanarifunga mbere na nyuma yo guteka ukongera umaze kureba stove kuko hari n'igihe wenda ushobora kuba ufite ahantu hari fuwite n'ibiki noneho ukaza kuzasanga gaze yuzuye mu nzu ibyo bintu rero ni ibintu byo kwirinda ushobora kubikora hari abantu benshi bajya bagira impanuka z'uko gaze iturika cyangwa igashya ibyo ni ibintu umuntu yitondeye ibyo bintu byo gufunga icupa ni ikintu gikomeye ugafunga ukaza ukongera ugakora mbere yo kujya kuryama ukumva ko hafunze kuko umwana ntabwo azahashobora nuhafunga neza urumva niwibagirwa kuhafunga impanuka ishobora kuba igihe icyo ari cyo cyose ibyo rero nibyo nashaka kubabwira ikindi ni uko umugozi ujyana gaze mu ishyiga nawo ugomba gusuzumwa ukarebwa kenshi ko nta hantu uva ibyo bintu byose kandi ukanareba niwo mpuza mu buryo busanzwe ishyiga ukarireba ukareba ko nta hantu byangiritse na hamwe n'iki byose ubwo rero ngibyo ibyo nifuzaga kubasangiza mudusigire like mukore subscribe kugira ngo dukomeze
kubagezaho ibiganiro nk'ibi ngibi kandi niba hari ikindi mukeneye gusobanukirwa kurushaho mudusigire comment hanyuma rero ndabashimiye niyingi nise ntuza ni ikintu cyoroshye cyo gukora wifashishije impapuro za aluminium bityo bikakurinda guhora ugoka wo usukura ikiga kandi ibi ngibi ni ibipapuro bigurwa amafaranga make mu muri za magaze ushobora kubisimbura igihe cyose stove yanduye n'iki byose ukuraho kaze ngo kajugunye ugashyira muri pubeli ubwo rero ndabashimiye ko mwadukurikiye mugire umunsi mwiza ni Technical TV mwari mukurikiye mwakoze ndabashimiye.